ibi bintu byanjye ngiye kuvuga ariko tubwira ati baravuga ngo uzadufashe umenya aho imbaraga za Samusoni ziva. Kuvuga ntabwo ari byiza. Ikintu cya mbere mu buzima, ntugakunde kuvuga ibanga ryaho ukura imbaraga, ukura uburyo, ukura ubushobozi, ukura inshuti. Ibyo bintu byihorere ibivuga. Yego. Ko nukomeza kubivuga uzatsindwa. Ntabwo ari byiza cyane kuvuga ibyo bintu. Ntabwo ari byo, ni ukwikururira ikibazo, ni ukwikururira ingorane, ni ukwikururira agahinda kadakwiriye. Sinzi niba nkurikiye cyane. Ndagukurikiye pe. Urumva arangije ngamushyira ku bibero aramusinziriza ati wapfa Abafilisitiya. Ntabwo ati ibanga ryanjye nuko wagira ukuntu kararimena. Ati wapfa Abafilisitiya. Ngakangutse ari nyagambura. Ati mbohejeje ibi n'ibi barabisobanura, mbohejeje ibi n'ibi. Hambwa ati ntunkunda ari ivumbura, ariko urwo rukundo rukumenesha amabanga n'uruwe. Ubumwe bw'Abera Ministries, amavuta akandagira amateka, ubuzima bugahinduka. Mwiyerekwa ry'umushumba Reverend Ntambabazi Jean Baptiste ubwo yasengaga Imana yamuhishuriye abantu benshi batsikamiwe n'amateka mabi. Imana yamubwira ngo genda ubasuke amavuta ubuzima buhinduke nabo bahindura ubw'abandi. Ubumwe bw'Abera Ministries ntabwo ari idini, ntabwo ari n'itorero, ni umuryango wakira buri muntu wese akabohoka. Buri muntu wese mu itorero abohejejwe muri byo. Ubumwe bw'Abera Ministries, amavuta akangira amateka, ubuzima bugahinduka. Ikaze hano niko Ubumwe bw'Abera Ministries, aho amavuta akandagira amateka, ubuzima bugahinduka. Turabashimiye mwese mwe mudukurikiye kandi mudahwema kutwereka ko mudukunda. Ibiganiro dukora n'iby'isanamitima, n'ibibohora. Turabashimira cyane kandi mushumba nawe turagushimira cyane kuko uradufasha cyane. Murakoze cyane. Nguhaye ikaze. Murakoze, Imana iguha umugisha. Ameze neza. Twasenga Imana ameze neza cyane. Dusenge. Ntabwo meze neza kubyo mfite, ahubwo meze neza ko Imana ikinganiriza. Ni ibyo ngibyo bundi. Murakoze. Data wa twese uhoraho, Mana y'ibyiringiro byacu, uri umukiza, uri umwami useruka mu bihe bikomeye. Kandi ndagushimira ko ntacyo udakora kugira ngo tubeho. Uturinda ku manywa na nijoro, uturinda amakuba niyo kweta dukoraho. Nuhabwe icyubahiro, komeza uturinde, uduha amagambo y'ubwenge bwa Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Amen. Urakoze cyane mushumba. Tudatinze kubw'umwanya tuba dufite utari munini, kugira ngo ubundi ubwira uwumva ngo ntavunika. Ntabwo ari ngombwa kuvuga ibintu byinshi cyane kugira ngo wumvishe abantu. Tumaze icyumweru cyose dukora ibiganiro bitandukanye ku nzozi, ku iterambere, ariko byose birahurira ku kintu kimwe. Aricyo nshaka ko uyu munsi unsobanurira. Muri ibyo byose twavuze, abantu b'Imana bakeneye gutera imbere. Ndashaka umbwira ikintu kimwe. Umuntu yakora iki kugira ngo kuri za nzozi, bya bitekerezo bye, babanzi be, babakunzi be, ariko ibyo abirenge, agere kuri za nzozi ziri mu mutima. Ya magurupe twagiye twumva, abirenge. Yakora iki? Urakoze Misagire, urakoze ku magambo meza umbajije kandi akomeye. Ubundi wansabye kimwe nuvuga nka bine, ariko reka nivugire kimwe cyonyine wansabye. Ariko niza kugira ubushandagerekaho nka tubiri duke cyane ngo byumve. Ikintu cya mbere nkubwira, ukwiye gukora iki kintu kimwe. Ariko mbere yuko nkivuga, ndabanza nsasira amagambo y'Imana. Iyo usomye Abacamanza 16 ukareba inkuru za Samusoni, ubundi yari yararemewe, Imana imushyira ku isi kugira ngo amareho abantu bita Abafilisitiya. Yari yarahamagariwe kugira ngo akureho intambara z'Abisirayeli hagati y'Abafilisitiya. Nta muntu n'umwe wari uzi ibanga rye. Yego. Nta muntu n'umwe wari uzi amateka ye. Ubwe kugira ngo asenyuke, niwe wivugiye ibanga rye. Reka mvuga ikintu kimukwiye gukora. Ntukamene ibanga ry'ibyawe, ibyo uzakora, aho uzajya, n'icyo uzavuga, ko ntuzi uri bwiye uwo ari we. Yes. Ibanga ryawe. Yari yaravukiye gukuraho Abafilisitiya. Nta muntu n'umwe wari uzi neza. Wibuke ko ngo yahaciye akica intare. Bagatangara.
arangije ya ntare yenda sinya mu mateka ko ushobora kuba yarere n'umwa rwasa simbizi arangije kandi yamaze gukora ikintu arangije ngo za ntare ngasanga harimo ubuki aho yaramaze kwica abafilisitiya bakoresheje umusaya w'indogo yo 300 arangije arya ubuki ngajya gusakuza mbere na mbere ha mugore wa mbere batwitse baderera n'uwa kabiri noneho ariko abikora nko kwihorera ko umugore wa mbere baramwishe baramubwira ati nutatubariza Samusoni banga ibyo yatubwiye ngo mu muryi havuye nk'ibiryoshye turagutwikana n'abawe aragenda aramwegera ati mbwira sheri mbwira icyo aramukora mu bwanwa aramusinziriza ku bibero aramuvugisha akatubo wasiri avuga ibanga rye aravuga ngo umuryi n'intare ubuki n'inzuki aragenda icyo gihe ko bamwemereye imyenda yo gukuranwa bemerera umugore kunyumaza gusanga bamutwitse iko byabaye nawe arakayakora icyo kintu n'icya kabiri yageze kuwitwa Delila hamusinyamo yatari kurumva ibi bintu byanjye ngiye kuvuga atari ko tubwira ati baravuga ngo uzadufashe umenya imbaraga za Samusoni ziva kuvuga ntabwo ari byiza ikintu cya mbere mu buzima ntugakunde kuvuga ibanga ryaho ukura imbaraga ukura uburyo ukura ubushobozi ukura inshuti ibyo bintu byihorere ibivuga yego ko nukomeza kubivuga uzatsindwa ntabwo ari byiza cyane kuvuga ibyo bintu ntabwo ari byo no kwikururira ikibazo no kwikururira ingorane no kwikurura agahinda kadakwiriye sinzi niba nkurikiye cyane ndagukurikiye pe urumva arangije ngamushyira ku bibero aramusinziriza ati wapfa abafilisitiya nabwo ati ibanga ryanjye nuko wagira ukuntu kararimena ati wapfa abafilisitiya ngakangutse ari nyagambura ati mbohejeje ibi nibi barabisobanura mbohejeje ibi nibi hamwe ati ntunkunda ari ivumbura ariko urwo rukundo rukumenesha amabanga nuruwe urwo rukundo rugutera kuvuga aho ukura imbaraga nuruwe kugira ngo zisohore kugira ngo ugere ku mahirwe yawe nuko uceceka ibintu byawe uzabaza abantu bashaka amaviza babishakuje ntayo babona niyo mpamvu ubona abantu nicyo rwose apostinga ku kibuga cy'indege ati ndagiye cyangwa yarageze yajya ariko randinga yego cyora ukize njya mbibona numva rero ngo we bwa kabiri atunze mbohejeje imigozi imeze nini ati naba nk'abandi ati wapfa abafilisitiya abarabiturikije ati ukoze amubwira ibintu byinshi mpambiri arabituritse ati wambeshye nta muntu kurimo byo byawe ntibikunda aramubwira atapo ataho bugeze reka nkubwize ukuri mvuga ukuri ati ngiye kuva navuka nitwa njye banza unyumve bashaka kumenya imbaraga ku isoko y'imbaraga kandi kumenya isoko y'imbaraga niko kudatsinda abafilisitiya kandi yari yaremewe kurangiza abafilisitiya ibaze niba ibyo mbo ukora umwanzi abimenyura bigenza gute ntabwo kimushoboye ngiye nigeze guca ahantu hamwe akavuga ati ariko mwariye twari mwazi twaza oke tugende kazi uzaho ugiye ukabona aho ugiye urahayisanze babanza kukubwira aho ugiye ko ntibizeye kutahavuga ugasanga aho mugiye hazwi n'uhabajyanye ibyo agiye gukora nta bindi kuba amabanga barayamena reka buriya twicwa n'ibyo twivugiye ceceka amabanga yawe sinzi niba uri kunyumva cyane kuri iri jambo ikintu kimwe nshaka kubwira abantu ceceka wivugaho imbaraga zawe ziva wivuga ugufasha wivuga ugusengera ukora ndashaka gusengera ngo arangije ngamushyira ku ibera aramusinziriza aramwaka ati buriya kuva navuka uko ndeba kujyayo Samusoni nta cyuma kiragira gute kirangira ku mutwe noneho narya nkawe ry'ikere ko sinarya ikipfishije sinanywa inzoga kuva navuka ndi umunaziri w'Imana munyogosha naba nk'abandi bose ngarabwira ati noneho ambwije ukuri ku mutima we nimubanguke arangije yafite imigabane 7 bakatu wa mbere bakatu wa kabiri bayirangije bayikuyeho bati ngo arasinzira komanga kandi undebere ijambo muryumve ntabwo Samusoni yogoshwe na Delila ahubwo yahamagaye abandi baramwogosha we agumya aramukomangira kuyibera ati ho murari mwagaza ngo haza abandi bakata ya misatsi imigabane 7 baba bari hafi aho
ikintu gishobora gutuma ubasha kugera ku nzozi zawe ukavuga ibitagomba uvuga ibintu ugomba kubivuga. Bamaze kumwisha bati wapfa Abafilisitiya, ngo yinyagambure biranga, asanga bakuye imisatsi, baramufashe bamunogoye amaso, baramuziritse, yari uwo kurwana, agiye kuba umusyi ataricyo yahamagariwe. N'abantu twavugana cya kabiri, reka tuvuge kuri Yozefu. Bakuru be bamurwanije uko yababwiye inzozi. Yego. Hari naho yavuze saramwe ngo kwa mwana ngo shishika aho ngaho, ngo busa nanjye uzantegeka. Ushatse kuvuga ko nanjye nzagupfukamira? Nzagupfukamira nanjye kundeba uko. Ikintu cya mbere mu buzima bukomeye ndi kuvuga, ntukavugaho ukura imbaraga, ntukavugaho ukura ubushobozi, ntukavuga uko wabintu ibyo utanga ubuhamya bw'ibisanzwe, ariko isoko y'imbaraga no dito. Mwanyogosha namera nk'abandi bose, ati yabera mu ibanga ry'umutima, yamusinzirije ari mwana mwagaza, we akomeza kwagaza no gusinziriza, ahamagara hanze abafite umukasi kwatu, imigabane 7 yose bagira gute, ati wapfa we, ukuboko kwagusinzirije nako kukuburiye, kubakora gukangoye kandi kwaguciriye igicu. Icyo yahamagaro kiramunanira. Yozefu nawe azira ko yavuze. Urumva, mu kugira ngo tubashe kugera ku ntsinzi nyayo, wivugaho kuri imbaraga, wivugaho kuri ubushobozi, hari amabanga ugomba kwihisha. Yego. Kiba kimeze neza cyane, hari amabanga ugomba kandi ishingiye kuri Bibiliya. Reka tuvuge umusaza umwe w'umuhanuzi. Imana yamubwiye ati, yari umusore, genda ujye kwa Yerobowamu usenge igicaniro cye, ntuzaryeyo ntuzanyweyo. Aragenda arabisenya. Abahungu ati mwe tukujyane mu rugo, ati we, ati Imana yambujije kugira ahantu n'iki. Nawe nyumvira. Yabwiye ati singiye mutwaye iki. Noneho ngo bagenda babwira umusaza ngo yurinde gwambwa, ati mva rero tugende. Ati yandi umuhanuzi mwene se, Imana yavuze ngo ngwino urye. Tugara umuhanuzi, reka ngende. Ametobo asiri. Hangana amaze kurya mbwa, ati rero imva intare zirakwica. Kuko tumviye Uwiteka. Si muhanuriye se? Ariko yaramushutse. Arangije aragenda, intare agiye asanga intare zamwishe, ahagaze umurambure hagati y'intare ebyiri. Azize iki? Ametobo asiri. Amenye ibanga. Amenye iki? Abantu bamenye ko Imana nimba ari umuhanuzi n'undi ari umuhanuzi, Imana ibatuma bitandukanye. Ubaza ikibazo kimwe. Ubundi usangiza amakuru y'aba bantu kubera iki? Hari ababiterwa n'ibyishimo, hari ababiterwa n'agahinda, uzabubwira ari bande, uzabubwira bameze batese. Reka batwumve turagira ngo umuntu we worurira n'ibikomere, ngo abantu baranyanga, abantu baramvuga, hagenda arambiwe, barampagurukira, ibintu byose ugasanga niwe wagiye ubyizanamo. Imana iramubujije kuvuga ngo ntugire ahantu urya, uhituza. Abibwira abahungu bati ntacyo, ati musaza, ati ko umuhanuzi wa kera, ati nanjye Imana iramye ngo ngwino urye. Akiyagera amaze kurya, ati mumunsi urapfa kuko utumviye Imana. Aranamuhambisha, basanga indogo biraho, hari ntizayiriye, zariye wasuzuguriye Imana, ziramureba gutyo gusa. Ubu ko mundeba nubwo narabibona, nta gusengera, ntibishimiye ibyawe, ntibishimiye ibyo uzaba byo, ariko uravuga tu. Ugusekeye uti nabonye umuntu. Aya nicyo banga ryonyine. Ubuze ko kugera uyu munsi nta nuzi ko dukorana, kandi siko ntabivuga. Ashaka byumva ariko ntabyo azabyivumburira. Nta kibazo. Cyangwa ise biranandeba jye wogira ngo hari ibintu ntashobora, ntabwo ariko ubundi nkubaze kuki usharinga ubuzima bwawe n'abantu badasharinga ubwawe. Yego. Kubika ibanga mu kintu kimwe kiri very important, kiri powerful, wisharinga amakuru yawe wihariye umuryango wawe, wivuga ibyo mu rugo, ntabwo ushobora kugira ngo urabona disi mwana ntigiye kureba ngo ministeri na ministeri ishyari itari byuka aradusize sha. Yego. Ishyari ubwe muri Bibiliya. Kabiri,
kora cyane ndatinya kora shyiraho imbaraga kora nubwo ari mu nduru kora gatatu ho guhabwa ujya utanga nubwo nabyo ari byiza ariko ibyo ntabwo ari powerful nko kugira gute guceceka wisharinga amakuru yawe n'abantu abari bo bose kuko ayo makuru baha niyo bazaguhigisha bagukubitishe kandi uzisanga ufite akababaro ndumva ariko nakubwira yego urakoze cyane ko biba bikomeye aha nagira ikibazo nti wenda urakavugaho gatoya kuko tukorotira icyumweru cya mbere wenda nihagira abazagira icyo batubaza cyangwa inyunganizi mu bitekerezo twazabiganiraho za mbaraga zo kwatura tubonye imbaraga zo kubika ibanga hanyuma za mbaraga zo kwatura bihurira hehe n'aha ngaha kwatura se ko watura icyaha oya hari ukuntu ushobora kuvuga uti nyine nshaka gutera imbere katura nshaka gutera imbere ntabwo ibyo bintu byatura ngo bivuge uri wenyine ugira ibyiringiro self yego wisenya n'abantu amakuru yaguteza imbere urumva icyo ushaka kuvuga hari icyo utakwatura ukavuga ni satani iceceka agiye nzatera imbere nzazamuka nzagera ariko ni njyewe ariko wowe ngo nzagera kure sinkubwiye ngo nzaca hano ntabwo nkubwira ko imodoka yanjye iri mu nyanja iza ko tuzahura nyivanye amajeri ibyangombwa byose bihari uri kutwara duserebure dore yaje ko tambwiye bino nkubwire se udeduwane nkubwire se unyongerere imisoro atari ko umukobwa mugiye gukunda none agwa invitation urarenza heki wa muhungu mukunda kutamunyeretse uzaze mu boko murebe mu rugo ari singuri yase murebe bose kwitubwira tore gutwera se ubwo nkarugondo nkoze ubukwe ntakubwiye singuri ariko ngo nyamara ngomba kutubaza ngo wa mwana we ngo ugenda mu nzira utazi ugaca inkono utazi ibintu nk'ibyo byose ko bakeneye ku sharing your information just kugira ngo bagusenye ko twonye mu kiganiro cyejo hashize cyo twita opportunities yego na frenemies abantu basenya hazaza hawe destiny destroy yego n'abantu bagambiriye gusenya ibyo bintu byawe ariko kana kabya sadize ese babonye akazi mu ntara kutatubwe se ngo tuguherekeze mfana se baguherekeza gute si ikibazo se umuntu ababazwa nuko batamusharinze amakuru ye Samusoni yazize kuvuga hakura imbaraga rwose Yosefu avuga inzozi yaroze uriya musaza nawe avuga uko Imana yamubujije arangije haza undi aramushinja ati nanjye Imana yavuganye nanjye kandi asanga ubivuze ni umuhanuzi mukuru ati ntarira kwica ntiwumve ubwo aho ngaho njye isomo ryanjye nkoyemo ku giti cyanjye nimba Imana hari icyo yakwibwiriye wowe ntigira undi uza yitwaje ko ari imutumye ngo akugamburuze uravuga ibyo bikoze hari icyo Imana yakubwiye ariko nawe hari icyo wibwira yego je nshobora kuba ntavuganye n'Imana ariko I have a plan mfite umugambi muri iki ku buryo undi muntu yaza kuvuga ngo iravuze ngo iriya nkoni ukanga oya ni se gute Yesu yimuvugisha je nta matwi ngira yo kumva Imana ko rero reka yego Imana nibyo ntihakagira umuntu kwirataho ngakwereka kurusha feva imbere y'Imana ntirobanura ku buto ngo ubwo byabaye n'ibibazo sikumuna ngo ninguye inkonte ngiye nsigarana iki nguye ipantaro nsigarana iki ngiye urumva ahantu ushaka kumva tibigombera ko Imana inganiriza ushobora no kwiyumvamo urimo uranyumva ndakumva cyane ushobora no kwiyumvamo wani nje nzakora ibi n'ibi kandi nkabihagararaho yego nkarwana nabyo bucece nkarwana nabyo kandi ukabigeraho kuko Imana idukorera ibyo yadusezeranije Imana ikadukorera ibyo twizeye Imana ikadukorera ibyo twayibwiye kunita kuri rwose our wish Imana yashyigikira ariko kugira ukavuga spending amagambo urabona n'ukuri igeze kumukagira ngo uri umwana mwiza urimo uravuga ibyo uzajya gukora uzajya kumbura urimo urabwira frenemies babanzi bari ku ruhande aho ngaho bati aragiye koko uriya mukobwa agiye kumutwara uriya muhungu agiye kumutwara koko se agiye muri Amerika koko aragiye muri Canada si musiri noneho bagahaguruka bamwe bagakoresha n'imyuka y'abarozi hariho n'abantu bapfa kuko abanyeshyari bahagurutse kandi ubundi umuntu wese ukugirira ishyari ntahabataniye n'umwicanyi
umunyeshyari ribi no kukwica yakwica kuko utagira ikintu ugeraho. sibyo tubona se Richard Delira ari mu mutwe arashimanje ati muze mwogosha yambwiye ibanga baraza warumye arashimashima ntabwo n'ubundi bamaze gukuraho umusatsi ati aba yaraje mu buzima bwawe ari kuri misiyo arangije gukuraho imisatsi ngo atumva rero twumvikane yari amwishimuje ka twumvikane ngo ati twumvikane ikintu kimwe kabe kashobotse ati twumva ati ukiganza cyamusinzirije kirongeye bakamwogosha kiramubwira ngo wapfa abantu bakuvuze kandi wakugambaniye muricaranye. ni wowe ubu Yesu yavuze ngo iki ati duungambanira ari hano uwo duhurizaho imbehe ko ngo baratangiye bose ngo ninde bose ariko bati uwo duhurizaho imbehe ngo akimara gukozamo ngo yataca haragenda ati undi busome nuwe mu musa kumenya ati Yuda akora icyo waje gukora zamurisha mwana wo kurimbuka yaraje kumva ariko ubu fantanizi bayeshana imva gasinye yabahaye kagaragara mu migani ngo urukundo ngo indya urukundo rw'indyarya basomana baryarya ngo ari urukundo rw'ukuri ruruhura umutima. Yarabwiye ngo sinye mbaha nuko mukubita akabizo kwitaba yarayibahaye si iyo ngiyo yagize neza ntabwo ari ikiganza bivuga ngo n'abasirikare bamushaka ntibari bamuzi ntawe ari kumumenya ahubwo ahitamo ati jyewe uwo ndi busome ni uwo nguwo mufata uwo ntimwirirwa mubaza wari bugire gute ari busome cyo atavuga tundi kubita urushyi k'indyarya wandi butera akabizo umunyeshyari incakura no kukwica zakwicisha kugira ngo utagera ku nzozi zawe. Yaramubwiye ati uwo ndi bukubita akabizo kwitama nuwo ntabwo ati yambaye ikanzu isa gutya ntabwo atareshya gutya ntabwo afite ubwanwa bumeze gutya ntabwo ati nijwi rimeze ahubwo akamenyetso nakurukundo we ngo urukundo ngo basomana baryaryana mukubita akabizo ati ngo Yesu aramubwira ati kora ibyo ukora kunsoma bireke kora ibyo ukora sinzira ibyo mvuze byumvise nona bagukubita akabizo baguhobera inshuti yacu twarakubuze turagukunda ukorera hehe bakavuga nawe ukabati atanga ikimenyetso nta muntu wagusoma atagukunda yemera guterekaho iminwa yo kwitama ry'abandi ariko abigira ikimenyetso cyo kumenyekanisha uwo muntu. Ariko tuziga biriya ryari ngo twumve tuyisesengure ngibyo ibintu bakwiye gukora kabasha kwirinda. Mushomba turize pe kandi urakoze cyane kutubera amaso no kuduhugura hari ibyo dukuyemo dusengera Imana. Byiringiro byacu mahoro yacu imbaraga zacu gakiza kacu twabonye tugoye twabonye turushyuka turuhura turinde incakuru turinde indyaryo turinde insesezi turinde abavuga turinde abagambano turinde abatwirukankaho turinde abadukubita uko bibaro turinde abantu badusenya buhoro buhoro uturinde imbaraga z'abadayimoni imyuka mibi gukora kwa shitani na sekibi ku ngamba ze bizose uhagarane natwe tuberenga bidukingira kandi mwamuhere none abantu bamenye kubika ibanga uko nita kuri twe tubwiye ntabwo rimwe n'uririnda ndagushimye ko twumvise Kristo umwami wacu amen amen shalom shalom.